Perezida umeze neza? Rayon Sport ko mbona utishimye kandi? Ntabwo wishimye. Njye ndishimye cyane. Abafana rwose bagiye bishimye ngo ekipe imeze neza, nawe uri kubibona cyane rwose. Hari izindi mbaraga muteganya kongeramo cyangwa ni bano gusa? Zirahari. Murakoze perezida. Perezida umeze neza? Rayon Sport ko mbona utishimye kandi? Ntabwo wishimye. Njye ndishimye cyane. Abafana rwose bagiye bishimye ngo ekipe imeze neza, nawe uri kubibona cyane rwose. Hari izindi mbaraga muteganya kongeramo cyangwa ni bano gusa? Zirahari. Murakoze perezida. Umeze neza? Iyi Rayon Sport yawe uyibonye ute? Rayon Sport ahubwo ikibazo amakipe bazakora neza agira ibibazo. Wabonye umwataka diswe? Wabonye umwataka? Papa. Uramubonye? Twashimye. Sibyo? Ubikore neza. Nigo, akanyere turagakomeza. Fresheri kabisa mushyire. Ubikore neza. Ebana wagakanze se? Yawe umva. Asinye. Ah, Sheri, bikwaye Kabanga. Mbere na mbere félicitations, urimo urakina neza. Imeze neza. Iyi Rayon Sport urayibera kapiteni ko ari wowe abafana bari kubisabira. Serumo wincika umwaka utaha wari uri muri Rayon Sport, watangiranye nayo n'ubu ngubu utangiranye nayo. Itandukaniro riri hagati ya Rayon Sport y'umwaka washize n'iy'ubu ngubu ni iri? Nta tandukaniro rinini ririmo, gusa itandukaniro ririmo nuko harimo competition mu bakinnyi. Urabona ko buri wese arashaka gukina kandi n'umutoza uhari urabona ko ari guha buri wese amahirwe yo kugira ngo yigaragaze. So kandi rero iyo hari competition mu bakinnyi biba byiza kugira ngo abakinnyi bazamure urwego byihuse, no kurwanira umwanya biba byiza kuko umukinnyi arwanira umwanya azamura urwego. Niyo difference. Urasa nkaho ari we mukinnyi w'umusiniya w'umunyarwanda usigaye muri ino ekipe. Baramutse bakugira icyizere wababera kapiteni, kuko iyo ntera icyumvirizo hano hanze mu bafana nabo bati Serumogo. Hari abafana mperutse nabo gukorana nabo ikiganiro baravuga bati Muhire Kevin yajyanye Rayon Sport mu matsinda ariko muzajyana mu matsinda y'icyo kintu. Ninde wabonyemo, ninde utahanye? Match irarangiye, abakinnyi urebye bose bitwaye neza, ariko yenda bamwe b'ingenzi bagize ibihe byiza. Harimo nk'uriya mwataka atsinze ibitego 2, Bagayogo wabonye ko yagarutse muri forume, ba Kitoga bose ubonye ko bari gukora ibintu byiza kabisa. Ikipe rwose urabona ko ntabwo iri ku rwego rwa shampiyona, ni mu matsinda gahunda. Ubundi ni ukwibaza ngo ni bingahe ikipe bazajya bahura. Ni uguhera kuri 3 kuzamura. Umusa we ngo bimeze bite sasa? Abonye ukuntu bimeze se. Muri Rayon Sport muri iyi shampiyona niyo nyine izafite nimero 9. Ayibonye? Nimero 9. Ayibonye? Nimero 9. Aba nimero 9 barabuze. Rayon Sport niyo izafite nimero 9, sibyo? Ninde wakwemeje? Ubu nimero uriya mupeti w'umukongomani arabizi bro. No, aha nura mugenzi we wundi bakwiye kumumena. Aha. Sibyo? Abataka barabuze mani. Maze sibyo? Ubwire se. Ya ekipe isigaye yazanye abacungagereza, sibyo? Hajya ngo yazanye n'umusekirite wo muri Nuze. Izane n'umunyerondo. Ewa urakoze. Fresh. Umusaza. Ebana match ihuje amakipe ya Rayon irarangiye. 4-2 ni match wabonye ute? Ni match nabonye neza. Ni match nziza, iyi ni ikipe noneho. Umva zaziri zo mu Rwanda. Ni umuba. Wabonye umwataka? Uriya mwataka arahenze. Uramuzi se? Uriya mwataka. Baba barahenze. Uwuhe se? Wa Madrid? Umwe wa Madrid. Noneho mwarabu dufite hano. Uwuhe mwarabu? Uwuhe mwarabu? Ryan. Bamureba ute? Wari mu mweru. Ewana ari mu mweru ameze neza. Iyi kipe urabona ikipe yakubise Real Madrid. Ni ikipe ubonye hano kuko ikubise bine. Byahatari. Noneho ya makipe yo mu Rwanda. Ni ukujya dutsinda bya bintu byo kutwiba. None tugiye kujya tubitsindira kuri. Abataka batatu. Bigira Mwana Bedi. Uri mukongomani ugashyiraho foronganye. Abataka batatu hafi aho. Ibitego ni bingahe? Ni bitanu uzajya utahana. Uranezerewe. Yawa ndishimye ikipe ni Rayon. Ikipe ni Rayon. Ikipe ni Rayon, ewa nabandi barabeshya ahubwo bose bazi. Ikipe ni Rayon. Ikipe y'Imana rwose. Aba ni abazungu 11 ni abazungu n'abasira babivuga neza 11 ni abazungu. Ikipe ni yacu none uyu mwaka ni mu matsinda. Ni mu matsinda uyu mwaka none. Matsinda. Ubu nta champion. Ubu ni mu matsinda none. Reka nkubwire ukuri. Mwabonye nyinshi. Reka nkubwire yanga ndayitera 5. APR yo ni 10. Yanga urayitera 5. Super coupe rero. Super coupe. Super coupe ibitego 5 kirimenge nyine. Mara inabakinnyi mubonye gute mwajyaga mubona mu myitozo ariko uyu munsi bakinnyi iminota 90. Nabakinnyi mubonye gute? Ukuntu ngiye mbonye. Ikipe imwe nzajyana mu matsinda indi sigara ikina champion. Abakinnyi bakwemeje bakoze ibintu ukavuga ati aba ngaba nabaye. Abandi ntabwo turamenya uko bitwa. Ariko bose bakoze. Umwarabu. Ariko ndongera ngushimire Rutanga Eric aka Kamutera. Agarutse kongera gufita amakufu. Twari twarabuze umuntu wakufu. Umwarabu n'umwataka mubabonye gute? Bangenda banza ngushimire uriya muzamu. Uriya. Uyu mushyashya cyangwa uyu Yves wari usanzwe muri Yves wari usanzwemo. Mu gice cya kabiri. Ni Yves. Yego ndamushimira. Ni umuzamu wa yagukomvese cyane. Abarabu babiri rero wababonye ute? Sabi ibintu byose ni munange. Ni munange. Fo. Je nakubwiye yuko imwe izajya mu matsinda indi igasigara ikina champion. Ahubwo abanyamakuru amakuru. Hey! babaye bagitsinda. Abazungu!